Ndabasuhuje mwese yambi. Reka nizere ko weekend yagenze neza ko itagendekeye neza. Reka tubihanganishe. Niko buzima bumera ariko munizere ko bigiye kumera neza cyane. Weekend niki dusigi. Uyu munsi niki warudufitiye kuri iyi mihanda yacu. Abenshi dusigaye tubarizwaho. Reka ndeke gutinda mere kudushya. Uyu mugabo mubona yagiye kwivuga atangira avuga ati My name is Lucky. Iyi mbwa mubona iri kumwe na Medi nayo yitwa iryo zina rya Lucky. Iyi foto rero ni imwe mu mafoto yavugishije benshi maze Adrien Misigara arandika ati iyi mbwa y'umuhanzi Medi nanjye ndayikunda. Comment z'ububwa gusa. Adrien kuri buretse nko kumuha agasopa. Nao made beat wati dore imbwa y'umustari sha. Medi nawe ati iyi mbwa irarikoze. Bidatinze tubona ba bagabo bane bagize bande ya symphony mu majipo. Ibi twaberukaga mu 2014 ku itsinda Urban Boys. Ubwo si uko byari bimeze wakwibaza ngo aho bari hehe. Mu gihe uwo duherutse kubona ari kumwe n'umu legend hano mu Rwanda ariwe tuzi nka Jimmy Gatete yumvikanye avuga ngo bonjour le Rwanda, bonjour Kigali, ici Kofi Olomide le Quadra Koraman. Je suis heureux parce que le 3 décembre enfin je vais être à Kigali pour vous et Kotite et Okota le 3 décembre à Kigali. Parole de Mopao Mokonzi qui vous aime ta Rwanda ndagugunda. Bamwita Kofi Olomide vuba araza gutaramira hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ku itariki 3 Ukuboza. Kuri uyu mugoroba wa tariki ya 15 ugushyingo 2021 yahagurutse i Kigali asubira muri Nigeria. Bamwita Omale avuye inaha gukora igitaramo ariko nubwo avuye bamwe bakaba barishimye. Mu minota 40 nako 39 yagaragaye ku rubyiniro hari abatarishimiye uko yitwaye hari n'abandi babyishimiye. Ariko reka duhere imbere gato. Yarabanje agera mu gihugu ubona ko atuje cyane. Hari abana beza mubona bamusanganiye n'indabyo ntiyazakira. Aza kuzakira yinjiye muri arena aje kureba aho yagombaga gutaramira ku itariki ya 13 Gushyingo. Uko yafashe izo ndabyo abenshi batangiye kubyibaza ngo nagasuzuguro. Itangazamakuru ngo ryangiwe kwinjira. Uwo bakwitira Juno Kizigenza ntiyagaragaye ku rubyiniro ndetse yagiye no ku rubuga rwe rwa Twitter agaragaza ko atishimiye uburyo yafashwe. Irene bimwanze mu nda wati twiganirire. Witegereje igitaramo cyatumiyemo Adekunle Gold ukareba Trapish Concert ukikoza mu cya Bruce Melody ukamanuka mu cyatumiyemo uyu mwana Omale murebye uko abahanzi bo mu Rwanda bacu bari kwitwara kuri stage igikundiro bafitiwe n'abafana babo haracyakenewe umunyamahanga wo kuza kubafasha ngo hashye. None si ngufu bakoresheje mu myaka ibiri ishize bakora imiziki myiza ntacyo binjiza ntibakwiye gushyigikirwa bashorwamo ako kayabo gahabwa abo banyamahanga. N'ubutumwa burebure yanditse Arufa Rwirangira ati tubanze dukundane dushyire hamwe urugendo ruracyari rureru. Yagowe ati kimwe mu bintu bintera umujinya n'uburyo abahanzi bo hanze y'iwacu batwiyemeraho ukagira ngo sa amafaranga yacu baje gutwara. Reba nka Omale Ishkevini yarapostinze Davis Djuno Wezi Platini na Ushara ariko uzabone uyu mureza biposting kandi ubwo gahundi rejo. Ati shame on you EAP. Irene nanone ati nimukadusuzuguze izi nyiga guhuma za Nigeria. Enough is enough. Ibyo nibyabaye muri iyi weekend. Reka duse nk'ababisohokamo. Uyu mupasteri yarigishije ati ntabwo warusha imbaraga Dawidi nta muntu uri hano washwanyaguje ipuse cyangwa inkoko. Dawidi yashwanyaguje intare ariko abonye amabuno y'umugore aragwa mugende gake ni ku cyumweru. Naho mu gihe Roke wavuga ngo ibintu ntago bimbereye byo kwigira romantique ndi pornographique.
ibiri kubera Izanzibari mu gihe uwabereye tant yahamagawe ku rubyiniro na Omale. Bakabyinana we yibereye nyine Izanzibari nkuko maje kubivuga ari kumwe na Cyusa Ibrahim inshuti yabaye inshuti nyanshuti pe bamwita Janine Nowatch ni nyirasingi wa Miss Naomi na bamwe mu bagize itsinda rya Mackenzie dore ko abenshi bavukana aha mubona bari ahitwa Gold Zanzibar Beach House and CPA ngiranga amashusho muri kuyabona Cyusa rero wacu byaramurenze arandika ati inshuti nyashuti mureke mvuga inshuti nyashuti iyi nduru ikubambiye irayumva igashoza urugamba maze rigakeka ntikome nakabuga idatsimbuye intambara yayizanye inshuti nyashuti ariko subundi muraho abirwanda Sarari mu joy Ngirise nari wonye Awinyangishije juru yamba Maze salze karuchani Ramavinyo garuziyo Inshuti nyanshuti ntabwo igikurambirwa Nikunda gashungo kabaharara Ikunda ibizaramba imyaka ikabijana Haba manywa ihangu cyangwa ijoro Urijigije ntihinduke Cyusa ari mu buryohe tuve kuri Cyusa reka tujye kuri inkuru nayo yamenyekanye uyu munsi mugeni muroje we nubwo zabugira credit fata credit yo gutegura ubukwe urumva rero nkubwo ndumva ngiye namaze kuba kanyama credit ndayamenyereye umusaza namfashe n'umugeni amumemo credit nge mwishyura buri kwezi nge mwishyura make make uwo mu myaka 2 nzaba nyamazemo reka dusubiza amasinyo uwo mutereye ivi n'umureyo ukomeye niwe bita Abijuru Benjamin uwo tuzi nka Bent nyuma y'amezi atatu amwambitse iyo meta yewe yanabyishimi tujya kumva twumva inkuru ngo byakuyemo ya meta turavuga ngo ibi ni ibiki uyu kandi mubona yitwa Mahoro Anizi yanitabiriye irushanwa rya Miss Rwanda 2014 urukundo ruryoshye guhera muri za 2020 yasohoye indirimbo yifashishije uwari umukunzi we nubumvira nubumvira Uyu mukunzi we abarizwa mu itsinda ingangare yitwa Lionel Sentore numure yukomeye Real siporo yacu ikipe y'abanyarwanda uriya mukobwa nabanje kubereka nawe yari yaramwambitse impeta ndi kuvuga Lionel Sentore yarambitse impeta Mahoro Anizi nawe aza kuyivana kuri ubu rero inkuru iri hanze impapuro z'ubutumire bwa Lionel Sentore na Munezero Aline tuzi nka Biju zamaze kujya hanze ku itariki ya 8 mutarama 2022 turabutahada ndavuga ubukwe ehe ngira ngo bose hari uko bitari byaragenze neza none biciyemo reka tubifurize amahirwe masa mu rugendo rushya batangiye iyi ni na amazina yanjye ni Hirwa Redemptus mukomeze mugire ibihe byiza muryoherwa n'ibiganiro yego TV show tuba twabateguriye